Kubandwa ntabwo turoga, turarogora. Yanze kwitsamura mpangazanyaryango ngo atsinde icyaga n'icyagana, ngo atsinde umuziga n'umuhigisha. Ese mpangazanyaryango arazira ubwo yatambutse, akazira ubwo yateze, cyangwa akazira ubwo amutegesha, cyangwa se arazira mu gicumbi waba aho yambarira n'aho yambariza? Mbwira Nyiramiseke kwa Musekera mpangazanyaryango, umubwire ko umukobwa w'umusabwa agiye kuyahagurukanye, agiye kurongorwa, maze akamwubakira urugo rugenwa n'abantu. Mbwira ko yubatse urugo rugenwa n'abantu, akubaka hasi Nyamiganda, ari nawe yahagurukanye ituro, maze akaritura arituye mu gicumbi cyo kwasi, kandi akagenda ajyanye ituro arihagurukijwe n'imandwa za nyirabukwe, maze imandwa za sebukwe zikamuherekeza. Isamira ntumbe urunano rwa Nyamunani wazinanuje nka Nyabiganga bya Senyabirungu, wambaye ku gicumbi cya Nyamuhanga uruzi nka Nyandabiganda bya Senyamihangara. Ntihaze nkwanga biganga bya Senyamihanga bya Senkondo, ibikunga bya Senyamikondo yazikuye neza inkondo biganga bya Senyamuragura ngo baze mpanga nyiraryango andambaza imandwa mudahwera. Dore urunana ntawe uzagukerera mpanga za nyaryangombe, zino nkota nyaryangombe zagutambira nyamutamba batambye neza mpanga za nyaryangombe. Izagutambira udapfa udapfusha, izagutambira udapfa udavuga. Sinyabwora rwa Sinyamuhangara, sekera mu gicumbi wicayemo, sekera mu gicumbi utuyemo, utsinde icyago, utsinde icyagano, utsinde umuzimu n'umuzimu, utsinde abagwiga n'abagwegeje, utsinde umwangana n'umuhangara, utsinde umunyagisare. Ntuzire umukobwa, ntuzire umugabo, ntuzire ubwo hakurya, ntuzire ubwo hino, ntuzire mpanga za nyiraryangombe bw'amahanga mpanga biganga bya Nyamuhangara. Ntabwo tsinde imandwa musona nakwambare kwa Nyiraryangombe rya Nyabirungu. Icyo nkubita ni kubikangwa bya Senyamuganguza nkunda ibiganiro bya Nyabirungu. Uzambare nka Nyabirungu bya Bigaragara, uzambare nka Nyabirungu bya Mutabazi, ngo uhamagare urugamba rwa Bihagaze no guhamagara impanga biganga bya Senyabihangana, ngo ambare cyane n'isuza kabukira nkunda biganga bya Senyamuragura. Turagwa neza mpanga za Nyiraryango mose, kandi musigishije turasenga tugasengera ryango. Musonera, wowe ugiye gutangira kuragura noneho? Aka kanya. Ngaho tangira ukabukira inzuzi tubyumve sasa. Umutabashya mwambarira konyage nka Imana bakureba ryangombe rya Mutabazi na Kibazo nyamagihangana n'amatima n'ijambo ntihabana ijambo rero nasene nkategeshe ngo nyamushe rwose zimeze rukabisa nyamahanga zisubije nyaryango mu Rwanda gakomeye. Nyuma y'ibyo bamaze kugukorera, urumva umeze ute se? Gicuba cy'inka ugacuragana, igicaniro cy'inka ntukazimira kwirinda rwa se. Urumva se wumva ko ufite ubwoba se bari kubigukorera? Simboma ndavomana uteganya umutegeko wa sinyamutegeko utegetse izina ry'inkono za Nyaryango. Niyo mu Rwanda rwa Nyaryango, impano rwa Nyaryango mu Rwanda mirongo zampagaze, impano rwa se rwa Jawadi, impano y'abana, impano rwa Nyaryango bambara nka Nyabirungu. Turabarwa mpagaze Nyaryango tukabandisha Nyaruhanga zahamagara impano za Mutabazi urutsimuganya umutegetse rwose Nyamutamira zitanga Nyamutangaza zitangaje amagihanga abagabo. Dore umucuro bucuze impono mpanga za Mutabazi nakwambaje nka Nyiraryango maryango Nyamirangano ngihamagara ko inka Nyamirango nyabigana nka rwa Mutabazi n'utega gutaga mbasi Nyamutegera zitegereje nka Nyiraryango. Tu! Tuza basi mugazi kwa Nyamukanga se kwambaye ku gicumbi. Tu tu! Turi mu gaseruka magasi nyuma. Zamusonera nizo n'abana nizo nasokeye. Nizo muri mpanga za Nyaryango muri mashisha. Icyo mwambariza impanga za Nyaryango ndakugira ngo macyo kubereka kugira ngo kogereza rwa bihanga rwa bihanga mpanga za Nyaryango. Ngukure mu bazimu ngushyire mu bazima. Maze icyo cyago cyo n'icyagane. Ntuzire umuzimu w'umukobwa, ntuzire umuzimu w'umugabo, ntuzire abakwambara, ntuzire abakwambariza. Nanjye nambaye nambaje impanga za Nyaryango, nambaje nka Nyaryango rya Mutabazi gutuka umutabazi utangije nka Nyamahanga nyamutuze nkanda biganza bya Kinyamwagara nkanda biganza bya Nyabirungu. Icyo ngo mateka bugana zo nyira muto wa tumusize neza rugabo rwa bihangana mvuga budasize rugamba. Ndahamagara imandwa za se, ndahamagara imandwa za sokuru, ndahamagara imandwa za Nyiramiseke, ndahamagara impanga za Nyaryango, imandwa za nyakuruka, ndahamagara imandwa za sebukwe. Wagare mu gicumbi kiri cyagane cyagane kiri umuzimu n'umuzimu. Utsinde abakwigira n'abaguhegesha, utsinde abakoroga n'abakurogesha, utsinde umuhanga n'umuhangarembo, utsinde abagutega n'abagutegesha, utsinde abakubandurwa n'abakubandisha ku ruhanga rwawe impanga za Nyiraryango muhambara mu biganza tuvuga kiri mu gihe wasanga n'umuhanga n'izamaze nturukundo rw'umugabo nambare gukwambara no gukwambarwa nk'ubu Nkunda Imana mpanga za Nyiraryango badera Imana niyo dusenga dore Imana niyo twambaza. Mujye ugira inka nakwamagara impanga za Nyiraryango maretse mu rwambaro guhamagara impanga bisaga bya kera mutegeka n'amafaranga rya mu Rwanda tubaga gukomeza gutangirwa nakumwere ry'uburyo ryo mu mpanga za Nyiraryango. None se uriya muto mpanga za Nyiraryango mbe wambare kandi wambare je urambarira ukayimburiza ukuri nk'abagabo mpanga za Mutabazi ukambara nka Nyamurangwa zirangaza imbere mpanga za Nyamurangwa zirangaza imbere mugamba Imana y'impanga za Muhanga zihanga mpanga za Mutabazi. Reka nguvuge ibigwi, reka nguvuge ibigwi. Nta gasozi utariho, nta gasozi utiteyeho, nta gasozi utatuyeho. Ako watuyeho mpagaze Nyaryangombe, nako waneyeho, ako waneyeho, nako warayeho, ako waneyeho, nako weteyeho. Ryangombe ry'amatabazi, nta watatuye, nta n'utatuye ibituzagana mu kiganza. Ese Nyiraryangombe, ngo bagire neza, uzambare nk'umutambike rugamba rwa Nyamuhanga, uzaze nk'umukobwa utagize neza Nyiraturatsinze, uzambare nk'umurugabuga biganira. Aha abadukurikiye kuri Rukamyarungu, ngire ngo muri kubibona ukuntu Musonera ari kuragura, ari guhamagara imandwa ze, niko mbibona. Ariko araza kudusobanura: ese ikivugirizo kimaze iki? Ese kiriya gituma ari kuzunguza cyo kimufata iki? Mubikurikirane. Mama, nawe waje kwivuza? Njye ndi umuturanyi. Uri umuturanyi? None se kuba wibereye hano utari nko guha inka ubwatsi cyangwa ngo ube wibagarira k'ikigoroba? Mba nananiwe, mba numva nje kwitaramira hano nyine aho abandi bari. Ariko se Musonera aravura? Aravura pe! N'ubu ejo hari abatashye baciye imyaka ahangaha yavuye bakize. Urumva uri mu kira? Maganyira bambarira amayi maze manga murinzi, ndagira ngo mbaze umburunzi mayi nderembozo w'ababi hayi uzaze barwa mayi zirabarwa hiyi naziyongera ntunganya uramura nkombe rya ngombe rya Nyabirungu. Mama, urambwire mbarira nkombe dore ganza rya nyiranganza ijya mbarira nkombe ndagomba ngombe ngombe rya ngombe mwanga muri. Wagira ngo ubage neza. Ntambaze nkumbeya ndakumbuye urambwira ruganira rya Nyamwambura mweza wampa inyambo ndakumbuye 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 ngwana urugamba rwose urambarira nka mwambariro myambarire kurwambariro ibyo mwiza wampa inyama nzaganyira ryangombe uzambwira mwoza wampa inyambuyi ndakumva cyane ndakumva rwari ndakumva. Niwe ngo bwezo yibyi ararwaye intungamubiri baragaze imiryango mbere ya mutaba barabuzireka mpunganyabirungu ayiwe yewe urabarwe mpanga mwiwe mayi urabandwe yaje banda mpanga mwiwe ngira rwose mama n'abandi barahari mama mbihorere ryango rya nyamaburaja mama yi mbaze ntabari ayibambihi mama ndagorora mubyeyi ndakubaza ararwaye mama ndeze nabimo mama reka yanzikayi mbahagarize rwose ndakubaza mujye kureba umwe aturi atese ryangombe nkangamurinzi mbega yi mbega ateye ryangombe rya nyamanguraya ndakumva neza nkangamurinzi mama ntajya ngo baza ryangombe rya nyamanguraya niweke ugendere hejuru ujye kureba. Aha Musonera. Ndakumva. Biriya wari urimo ukora ni ibiki? Ntahamagaraga nyiraryangombe wanjye ngira ngo wamwumvise. Namwumvise, niwe mwaganiraga. Cyane, niyo mpamvu ambwiye ngo abagaka yasindagure. Mpambere gutabara uyu mubyeyi nsubiye iwabo. Ubu akakandagira iwabo ntavuye hano. Cyane rwose, urabona ukuntu nabize icyuya. Icyuya kabisa, bigaragaza ko utari hafi aha ngaha. Nanjye ndi kure, ndi mu bazimu. Wari uri mu bazimu? Ngo baba bameze gute? Ariko baba bicaye, baba bahagaze, biba bimeze gute? Uriya muzimu navuganaga nawe namubonaga ni ku nyanja, ariko yaramaze kugera hano aka kanya. Ubu aka kanya rwose byanze bikunze, ahubwo reka ndebe atancika umutima wiwe. Mbanze mwambarize imandwa za sebukwe na nyirabukwe, ari nazo ngiye kumushokera ku ruhanga rwiwe nk'uko bantegetse. Reka mbikurikire. Tambuka bukatse rwa Nyamukangaza semangaza nyiraryangombe rukabase bikangaza mugabo utangwaye kwa nyabitangwa yitangurira inkubuti nyamukandaze rwase nyamuganda semangaza nyiraryangombe. Ngutsinde icyagana icyagana, ngutsinde umuzimu n'umuzima. Ntuzira umuzimu nyamuhangazi, ntuzira umuzimu bakuzira, ntuzira umuzimu bagutumye, ntuzira umuzimu baguhanze, ntuzira umuzimu baguhaye, ntuzira umuzimu bakumuretse. Mpagaze Nyiraryangombe, icyo tuzira turazerera, tuhangara kwa nyina, turatsinze utsinde kwa Nyiraryangombe rya Nyirajabiro, ijabo n'ijambo rya Nyumuhango wazihanga, mpagaze Nyiraryangombe. Icyo ngwambare mukabukirirwa sinye mukanda wazikandire neza. Dore ibitugu byawe ntibigira imbeho, mpagaze Nyiraryangombe. Dore ibitugu byawe ntibigushokera, dore ibitugu byawe ntibikukira mu bwanire bwa Sinyamugangaza, nkunda biganga bya Sinyabirungu. Uko ngwambariye ku nkingi z'umutima wawe, niko utsinda icyagana cyagana, maze tugahagarika nyirandi bangaza urugamba rwa Nyamurangaza, nziramugaza impanga biganiro. Bamanya kwambarira ku isonga rya Nyamuragura, mugabo ukanguye neza, mpagaze mutabazi. Dore Nyiraryangombe arahagurutse, agiye mu gicumbi aho utuye, aho utuje. Dore Nyiraryangombe arahagurutse, agiye kureba umuzimu n'umuzima. Dore Nyiraryangombe arahagurutse, agiye kureba ibyo baguteze n'ibyo bagutegesheje. Nakore hasi, nakore hejuru, maze apfukame arigatese nijoro. Mpagaze Nyiraryangombe, icyo bakwambariye akinturira kinzani, icyo bakwambariye gihagurutse, mpagarare ku biganga bya Sinyamihangana. Ntuzira umugore, ntuzira umugabo, mpanga bisanga bya Nyamisanga mbere, usambiye nk'umusambi wasambiye inzu. Ntuzira ubwo hakurya, ntuzira ubwo hakurya, ntuzira n'ubwo hakurya, mpagaze Nyiraryangombe. Dore isuzu ry'ubugari n'ubugabiro rikwambarire kandi rikwambarize, ariko nyina turabambara zibambaye ishinga n'ibiganiro bya Sinyamihangana. Iturakambara ukanya umugangaza se, mpagaze Nyiraryangombe. Ibiganza uzaganza uhiga no guhegesha, mpagaze mutabazi kinyamukangwa zikanguye neza. Ubukonka n'ubukongesha twebwe tugukuye mpungazi kanyamuhangara, amahembe ibitega, nyaburezi, nyabukogoto, nyabenge, ubusiko, amahembe ibifare bizimu, mpagaze Nyiraryangombe. Ibitega rutega umutima, nyamutegesi, nyamuhangazi, ubwo bahagaze mpagaze nyamuhangazi. Ntuzira intango watongerewe, ntuzira intango wambara, ntuzira intango washokeye, mpagaze Nyiraryangombe. Reka ngushinge icumu ryago, mpagaze Nyaryangombe, nshyira umwami n'umwamikazi hano, maze gutsira icyagana icyagana. Fata aka kantu nguko uko mbandwa nuko ntongera ndazibaza nka Nyabirungu bya bigaragara, nkazibazwa n'impanga mutabazi. Ariko kuri kwa Nyiraryangombe kumbarire nka Nyabirungu bya bisanga bya Nyamusambira, ntabwo nihanaguza mpanga za Nyiraryangombe umuswa, ntihanaguzwa mpanga za Nyiraryangombe ishyira n'isunzu rya Nyamusumba wasumye nk'umusambi wasamba inzu. Ariko kwa Nyira turatsinze, tugatsinda icyaga n'icyagana, tugatsinda abatega n'abategesha. Ukuri kwa Nyiraryangombe kukambara kukabandwa. Hagarara nkunda biganga bya Nyamuhangara, ngo ushinge icumu rya Binogo nyiri. Mukecuru, urumva umeze gute bamaze kugukubita umuti? Mvuga nka Nyamukangwa bikangwe neze nkabikangura. Reka ndavuye. Icyo ngubaza mpanga bikangura nshatse mukangwa zikanguye neza, mpanga za Nyiraryangombe, inkingi z'umutima, mpanga za Nyiraryangombe ziwe ntabwo zihungabana, ahubwo mpanga za Nyiraryangombe zitsinisha icyaga n'icyagana, zitsinisha impanga zo kwa se na sekuru. Kandi impanga za Nyiraryangombe agasekerwa n'impanga za nyirabukwe na sebukwe. Kandi impanga za Nyiraryangombe agasekerwa n'impanga z'umukobwa w'umusebwa agiye guhaguruka nyoko nyamugangaza, akazihagurukana zikuye iwabo. Mpanga za Nyiraryangombe akajya kuzishakira mpanga za Nyiraryangombe ku ruhanga rwe, maze zikaba arizo zamuhaye amaturo yahagurukanye iwabo, agahagurukana imandwa za Nyiramiseke zamusekeye aho yari atuye, cyangwa se aho atuye n'aho atuje. Nyira turatsinze we, hagarara uhagarike, mpagarike cyanyamuhanga cyanyamuhanga kanandutse ngo biganwa cyanyamugangaza, nkunda ibiganga bya Nyabirungu, nkunda ibiganga bya Nyabihanga, muzi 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 kumwe nuko bandwa Nyiraryangombe rikambana nk'umutambeshya nambariye ku nyanja. Ariko nyarukabukira rwakabukije nk'abakurambere, urubamba rwa Nyamuhangaza, nkunda ibiganiro bya Nyabirungu. Icyo ngubaza ni amasire wa Nyamusango rwa Nyamusambi, nasamye nka Nyamuhangaza Nyamuhangaza, ntabwo turugatura rugura cy'ubwami n'ubwamikazi, nicyo twashokeye izi nzira. Nyamuhangaza Nyiraryangombe, iyo wambaye ku bantu ukabarirwa n'abanyamahanga wazibanza neza, ukabanisha abantu, ukabanisha mu Nyiraryangombe Nyabirungu. Dore inkota bikora byose mu muganga wawe neza. Cyangwa bukamurwa se mukamuganga se rwose muganga. Bambara nkunda biganda bya se muganga se, nkunda biganda bya Nyabirungu. Wankotaye wagaze ugamba si mpanga Nyiraryangombe, ukanyemera yuko ujya gufata mpanga Nyiraryangombe ibyo bateze n'ibyo bategesheje, ukamera kubandwa no kubanisha, ukemera kuzatsinda icyagana icyagana, ukabanirwa uyu mwana mpanga za Nyiraryangombe. Uyu mwana n'uwawe wambariye ku ntanga wateze, mpanga za Nyiraryangombe, ukambarira mu rwambaro ruhambara abakozi n'abatori, ukamuhagarikira impagarike mpanga za Nyiraryangombe, akabikangaritse kwa Sinyamukangaza, agahagarara mu bazima mpanga za Nyiraryangombe, akava mu bazima. Ese uzamutsinda icyagana cyagana? Ngahagarika n'ubundi wongere umubanire kandi umubanishe urugamba rwa Nyamuhanga turazambakije nka Nyiraryangombe. Ntunega nunegeza ya Nyiraryangombe, rirambarira kabantu ya Nyiraryangombe ryajabije nkuru mpanga bigana Sinyamuhanga gasopo nangaye kote bikanye mugani wa hano wa sebo, nkunda bihanga bya Sinyamuhanga. Papa, uri kubibona gute? Ufite ubwoba? Urabimenyereye? Ugiye kufatira umwanzi, ukafatira umugome, ukafatira umugambanyi, shaka nyina turatsinze, wazatsinze impanga za Nyiraryangombe, maze badatsinda cyagana cyagana, tsina umuzimu n'umuzima. Uko njya guhagarika impagarike z'imbere ye, nako mpagaze nyaryango njya kumutsinda icyaga, nyamutsinda watsinze neza. Rutebugwa nyamutegera sinutebugwa impagaze nyamagana n'iryangombe. Nuteba uratebuka, kandi mpagaze nyaryangombe urabwirwa ukumva, ukumva nk'igiti cy'umupfu, maze umwana umwanzi umuhanganye umuhangazi ukamutsinda umwangana n'umuhangane umwanzi umwanga mpagaze nyaryangombe bazapfa umwanzi umwangazi mpagaze nyaryangombe bazapfa atituma umwanzi umwanga mpagaze nyaryangombe ntazasure, ntazahumeka. Wamuteze n'uwamutegesheje impagaze nyaryangombe, ibyo yambaye n'ibyambarije mpagaze nyaryangombe nibisubireho ku wabikoze, nibisubire ku wabyambariye, bijye kumusama no kumusamishiriza. Mpagaze bihanga ruhagarara wemagabe gangabya n'ibihanga. Cyuma rutetse umutemutire nyamuhanga rwa nyamuhanga bihamagaje ntundi bigango bya sinamagana bazaniwe nyamuhanga zazinkane nyamugana sinzazihangwa nyamuhanga zihangayikije inkundi ruganira. Icyo uzambara mpanga za nyiraryangoma nicyo uzashokera usorwa n'umushoki washoke neza. Uru ni urunana, azananire uwamuteze n'uwamutegeje, azananire uwamuheze n'uwamuhegesheje, azananire uwamuroze n'uwamurogesheje. Icyo rubambara rwa nyabibambura ntazibambuje mu nkanya biranga bya senyamuranga, uzase nka nyamuranga wampaye inzira mpanga za nyiraryangoma nanyuze kanyamukanga kanyamukanga nciye karwe kabahenda ngenda mpendesheje mpanga za nyiraryangoma natabaye inka z'umwami mpanga za nyiraryangombe nararashe mpanga za nyiraryangombe ziraharisha nyamaraso wazirashije neza, ariko uko nazirashije mpanga za nyiraryangombe nari mbonye inka z'umwami zari zinyazwe kandi aho zari zigiye, maze mpanga za nyiraryangombe ntabwo imbere ndatangira mpanga za nyiraryangombe zitangisha abanyamatanga zitangishije neza, zitangisha umwambi mpanga za nyiraryangombe w'urunani mpanga za nyiraryangombe. Iyi ni ingobe mpanga za nyiraryangombe napfukamye ndarasa rurasa rwarashire ndutse n'icyagana n'icyagarutse nta mihando wazihanuye nta bihano bya sinyamuhangana mpanga za nyiraryangombe narashe sinawushe mpanga za nyiraryangombe narebuze nk'imvubu ku mubumba kwa nyaruvumbura zivumbuye neza. Icyo ngubaza nyarutwize we tuzi neza mpanga za nyaryangombe, reka ngo uhagarike ku ntebe y'inteko impanga za nyaryangombe zizagaruka zibandwa mpanga za nyaryangombe zizazihabwa mu gicumu kwa nyamutangwa zitanguye. Iri ni ibiganza bya nyirabiganza n'ibumoso bwanjye mpanga za nyaryangombe ntutwarwa ubugingo, ntutwarwa mpanga bazihamagaza ntibakurasa ubugingo mpanga za icyo twambarira twambarije nicyo tutatse icyagana icyagana nyamutsinda watsinze. Mukecuru, ufite ubwoba? Yego. Wowe wumva se uzakira? Ufite icyizere cyo kuzakira? Kandi byose umuntu abikesha Imana. Nshaka ko nawe ntako mpagaze nyaryangombe maze nanjye utore tuzi nyamuto watuye neza. Icyo ngubaza ni icyo umanuye mpagaze nyaryangombe kwa nyaryangombe naho ngaho mpagaze nyabisanga bya nyamusambi rusambire neza ikirego kandi mugangaza byose mugana ugana nk'abakurambere fata inkoni nayo. Icyo ntanganya muhangaza umwami n'umwamikazi ahagarara imbere yawe mpagaze nyaryangombe akaza kwa nyiramutatu wazitetuye impanga bitanga bya nyiramutatu wazitetuye igihumbi se nyamutangaza mpagaze mutabaza numpagarikira impagarike mpagaze nyaryangombe ukamagarikira intsinzi nzabanwa kuri nk'abagabo urugamba rw'umunezi mpagaze mutabaza. Aha Musonera, umaze kuvura umuntu, twakumvise wambaza nyiraryangombe. Cyane, nambaza Nyiraryangombe. Ubu urabishoje? Cyane, ndabishoje kuko impagarike zina zifite aka kanya. Wamuha gahunda ingana gute se mu gihe azaba yakize? Wamuha igihe kingana Gahunda gute ku buryo azaba yakize? Nanjye ubu ndabihabwa na nyiraryangombe akimara kugaruka, kuko ubu mutumye iwiwe aho atuye hatuje. Uyu mubyeyi ubona atuye ni Mugogwe, ntabwo atuye nini. Ubu rero aka kanya ndabatumye kuko nguyu yanahagurutse aratambutse. Kandi ntiyakandagiraga kare. Hari icyo bikumariye umuti, mukecuru? Hari icyo umuti ukumariye? Umuti urakora. Aha Musonera, hano ari kuri Rukamyarungu General Rivera dukunda ntwari, nakwakiriye ndanagusezereye kandi akazi keza. Cyane rwose, urakoze cyane. Komeza ikize abantu. Rwose nanjye mumfashe mfatanya n'Uwiteka kandi nkasenga. Ugasenga. Nambaza Imana ya Rugira iturema kandi itugize, ariyo Gatonda rwose. Reka nkubwire, nitugutumira ubutaha uzatwemerera kugaruka mu kiganiro? Cyane rwose, ibyo ni byo nkunda cyane. Abagukurikira nimero yawe yibibutse kugira ngo bajye bahita babaza ushaka no kuwivuza. Nomero yanjye? Reka nze nyine muri telefone nze nyiguhe. Ntawe wibuka se? Mu mutwe. Ok, ndayifite, cya gihe warayimpaye. Nayiguhaye. Murakoze cyane, Musonera. Sawa cyane. Ok, mugire ibihe byiza. Namwe.